Mabaye. Arahirwa ntambi. Cyango baje gukina babyutse kuri ra matera niyo mpamvu bitakundaga. Kora tubanze araye kuri imatera. Mbere kuri match. Nandi yaryamye. Uburyo yarameze ku munsi wejo yaryamye kuri imatera. Kora tabafana bari bapuru bavuze ati turamubonye nta tubonye. Ebo we. Matera yavu umwenda washizeho. Niyo kora tarayeho yingiye. Noneho uyiryamye iri wagira ngo uryamye hasi n'ubundi. Nibyaye ndabanga uryamye inkoni. Ni Liverpool ngo bare baryamye ku mugora rushize. Bona ko bitari byoroshya be na gatoya ndori yagani group na Mohamed Salah ati buryo twaryamye nago twamiritsa gutsinda nago waryama kuri matera ngutsinde Liverpool rwose yagayitse ku mugoro rushize itsindwa ku buryo bukomeye cyane aha matera ziragwira Liverpool rero urabizi ko mu kirangantego cyayo harimo aka kantu k'inkoko isake imeze kuri iyi ko yapfuka guritse Nurese we warya bitatu ko batapfukaguritse. Baba bapfuye bayamaze. Ahubwo se buriya cyari nkoko buriya. Buriya cyari nkoko. Ko barakabaye kandi kantu. Ni kuriya ni mugoro byara bigendeke yapfutse irongera pfuka igenda bimera kuri. Ikirangantego ni kuriya byagenze. Liverpool rwose abafana bayo niho bantu ba mbere baba baye cyane kuri mugoroba cyangwa batangiye umugoroba babaye cyane. Dorero umuvandimwe ukunda nimare ba muri iminsi nk'uyu mukambwe uyu ni Mohamed Salah gari uburyo arimo baratsindwa byatumye angwa saza musaza rwose arasaza ngo arimare ba kuri ya buri muri iminsi Mohamed Salah gari rutayizamu ekipe ya Liverpool muri iminsi ari mu bibyaye byiza ariko ari umuntu twakoropa uburyo arebaga mwabantu abone bakora tavuga ati akansura heba Dore kuri arebaga. Yari mari bati ibi ni bikirimo birabo. Bati usiye ko na teni nje umutoza. Ibyo mutoza nibyo arimo arakora. Cyangwa arimo akora ibyo n'umutoza. Umuntu naze mu Axel rwose namwe ntiyambonye. Eh we. Reko ni amurebaga. Utareka ibintu bizaherera. Nuko bigomba kugenda. Iyi niyo kipe noza cyangwa ni yindi baminduri. Nuko arebaga ku mugoroba. Avuga ati akarimo karaba rwose nago byoroshye. Reba Darwin Nunez rero mbonye bamugarura muri buno buryo. Ngwaro twari kujya gusreyinga None si niwe ku ruhande cyangwa uyu ni umuvandimwe Umuvandimwe we Oya ndavuga Virgil Ni bombe Umwe ni Virgil unini nuzo ni Nunez Nira ariko uyu muvandimwe witwa Nunez ngwaro twari kujya gusreyinga akajya kwirira ubuzima Yari yagirageje byibuza noneho ni mugora wavuga si noneho rya zamu ndaribonye ariko vare ambwa ati vuga uvuyaho Nakindi wabonye si cyo yahushije cyo Guhusha nyine n'ibyo byubuye Kamara Wanyeretse kiraki teguriya wuje buryo byari nzi. Nakubwiye ngo guhusha ubundi nivyo byo. Yagize atya yimwakuye agiteretsemo vari tari kubyo uri murabizi. Ariko azi gutereka amaso. Azi gutereka amaso. Do. Ikinago cyagiyemo. Ikinago cyagiyemo ngo nuto akarirwa. Igiko bimwe ko ari kugihusha kino gitego. Gusha kugitsinda. Darwin Nunez. Ngucyazi cyane no gutereka amaso. Ni muvandimwe rwose. Aha. Dorere Virgil van Dijk ameze muri minsi. Ngo ameze nk'umupapa wa mwe kintu byinshi gwarimo araturima ibi. Arimo araturima ibi rwose Virgil van Dijk. Defense na Ibrahim Konate ngo yari abantu bakubita ikintu kitwa imibi. Ninjoro bamugurukanye mbere yuko haboneka iriya corner yavuye mu gitego cya mbere. Ndabona na Leon Virgil bamugurukanye koko. Ewa ni Liverpool yari hagaze nabi ku mugoroba. Yabaye ku mipira y'imiterekano ma St Pieces byayigoye cyane. Nuko Virgil ameze mu papara. Ko bitoroshye. Niba ari uko uyu muvandimwe ameze ko mbona bitanyuruhanye. Bizagenda gute? Liverpool rwose. Muvandimwe witwa Wisset n'ibitego biri babyanga. Gimitwe myiza. Amonye crop. Uyu mwaka ubundi yumvaga rwose ngo ugomba kuba mwiza. Ariko ngo yatangiye agariko. Yumvaga bizaba ari byiza. Yumvaga ngo uyu mwaka uzaba ari ibindi. Kuko yazanye ga kupose na wanyoro yicere muri stade. Ariko ngo yatangiye agarikwa. Gapo yare uburyo ari mareba kuri stade. Ni mugoroba nyuma iyo mukino yava ati ibi nibyo najemo. Ntanze buye kwa Manchester irimo yatsinda muri iyi minsi. Nje muri ibi bintu. Kodi Gakpo umukinnyi mushya dore kuri arebaga ari mugoro
avuga ati ko nanze kujya kwa Manchester United nkazangaha ngo birakinika ibi nibyo najemo yatangiye kwiheba niko yarebaga ku mugoro avuga ati nangiye kwiheba rwose byo najemo sinzi byari byo Liverpool atsinwa ku mugoro rushize tubatomba gupima ubwo signe baraza koza gupima ku buryo bukomeye agiye gushopinga urabona umuntu yajya guhakagirayo none yagerayo buri wa mutubwe guhora bona yagerayo imiterere ni hatari ne buryo yatambitse amaguru hariye ubu mutumye guhawa kwizera kare kuza nimye amahawa mutumye bra yarategereje iki ko bamwakira Mohamed Salah gari ko umwana nago no kuranze se ati no Salah na Salah hari ningo kuvuga ngo Mohamed Salah ni yarahari wa kamari na dukubitiraho utundi bune tugende tudusozaho natwo atwerekeka kuri iminzani yose ati no kutwerekeka vari ninjoro burya ngo yari inshuti ya Liverpool cyane aya marira ngo ariko ntabwo abantu bayibagirwa ntabwo bazayibagirwa bacyaka ngo akomeje kurira uyu mugabo rwose ngo akomeje kurira Mohamed Salah ala kandi nabonye Liverpool bavuga ati rwose 2023 katohera kuri akamwaka kuri ivari ku mugoroba nyi papa w'umunzani nari rwose turi football ati vari ni wari umukinnyi mwiza ku mugoroba ubwo bakinaga n'ikipe yarwanye kuri Liverpool ya Brentford cyane ariko nk'uwo Mark Maxix barimo arakora iki ngo uzi ibintu yanditse ngo iri amatera ngo bazayigurisha Arsenal ngo Arsenal ashaka iki Jango naite bedebe ko yatangira kugarikwa se kuri mu bushori shori cyangwa ni ikibazo cyo kuri kubabaza uri kuri hebe iragira ngo arajya nyine nayi haryami byuke yananiwe ariko bimwera umuvandimwe Michael Tete kubimweramo ati katubinweri inweri rata ureke Mark Maxix ni mura gutega ngo yame kuri matera za mpogo z'u Rwanda form yarayimenye cyane uyu mugabo erega dagwa bukwana n'u Rwanda ngo numenye ibyiza so ngango ko rero niminza akangaka nako Liverpool iti hero 2023 please be good and kind bamwakibaya nyuma y'iminota mikeye bamaze kumva rwose ngo uyu mwaka ugiye kwabera mwiza cyambere hari kigiyemo amarira atangira kumanuka mu maso nyuma ko bize ku mwaka ugomba kwabera mwiza kwabera mwiza rwose ngo bazaba banira ariko ntiwababaniye babavandimwe ba Brentford bavuze ati iyo sauce reka imeneke minshi ubu n'umuntu mugabo warize kuri yako yarebabaje ubu n'uko reba Premier League abantu kubona umuntu w'umugabo uri kora muri bwa buryo yabibabaje ubwo ni ama equipe twakita ko ari makuru Brentford imaze kugenda ishobora haba ikipe ya Man City babatsindiye Etihad ibitego bibiri kuri kimwe baza gutsindira Man City iwabo ibitego bine ku busa ntago yibeshye ntago yibeshye West Ham bayitsinze ibitego bibiri ku busa ubwo bari kuri YouTube channel yacu bari kubibona banganyije n'ikipe ya Chelsea banganya n'ikipe ya Tottenham baheruka bakurikije ikipe ya Liverpool ariko ngo buniru za pool ibi bikipe binini ntago igibona munsi bitego bibiri cyangwa Chelsea ne banganyije ubusa kubusa ahandi ni ikiramo bibiri cyangwa bitatu cyangwa bine Manchester yikubise bine yirukanka Manchester Brentford kwiteye ubwoba bona ko arakaza akobe cyane ubwo ngibyo rero ibyabaga ku mugoro ushize ivona dutembereza muri NBA maze tukagaruka tukabisasira bino byose cyane twajyayo ubona abonye hari ni umuvandimwe wari wabitubajije atubwatire kazi byaraye bigiye ashobora kuba agiye kugenda hakiri kare nyuma yuko yarafashe ikipe ya Ajax kwitwara neza ndetse n'ibitego byinshi aza muri Borussia Dortmund yaraje gusimbura Erling Haaland wari watandukanye n'ikipe ya Borussia Dortmund uyu musore mu Cote d'Ivoire imyaka 28 Borussia Dortmund yishimiye kongera kumwakira mu myitozo nyuma y'igihe kinini yamaze mu burwayi bwakanse n'agasatsi kaje ubanza kabisa arimo kuyitsinda yabare arimo arayigarika ubona ko ubuzima bwagenze neza yagarutse mu myitozo ni inkuru nziza yo kwishimira ku banyafurika bose kuko uyu mugabo witwa Sebastian Haller nkibona ifoto ye mu mezi nko mu kwa munane ntabwo byari biryoshye kubona iriya foto Imana ishimwe rero ko yongeye kugaruka mu bintu cyangwa ngo yigiye kugaruka mu buzima hari rero arimo aratangira imyitozo ameze neza urabona ko yatangiye n'ikintu cyitwa imbaraga n'agatuza biriya bikoresho ubundi wabisanga muri Fit Flex Gym biriya arimo arakoresha niho nyine biri niho naho ushaka kujya gukora siporo ukabibona aho ubundi ahandi ntumbwire ahandi rwose rabyo wabona biragoye rero ni nkunza cyane kuri mugabo Sebastian Haller yari yatangiye kuza neza nyuma kwa mu gihugu cy'Ubwongereza n'abyanze akajya muri mu gihugu cy'Ubuholandi akaba umukinnyi ukomeye ndetse agagaragaza n'agatuza muri za Champions League
kuri brochure d'urutumundi n'iby'agaciro we yavuze ati ntago byari byoroshye kwa video yashyize ku kwa mukurikira ati ntago byari byoroshye ntiharaza gose kuza kuba arimo arashyingurwa uyu muntu nago mama wabize mama afite imyaka ijana nengo rwose buzima nago meze neza cyane ararwaye ntabwo aramenya ko umuhungu we yitabye imana batiye kumbwira kugira ngo ubuzima butete buhuka kuko n'undi nago ameze neza so rero pere araza rwose kuza gushyingurwa mu cyubahiro kuri uyu munsi umugabo ufite kinini avuze umupira w'amaguru w'isi yose umugabo ufite buri wese yagira icyo amwigiraho nabonye Gianni Infantino hari cyo yavuze ati King Pele uyu mugabo yamwanze amagambo akomeye ati n'umugabo tutifuza ko azigera yibagirana mu mateka y'umupira w'amaguru cyane nabonye avuga ko byivuza abaza gusaba buri gihugu kugira stade mwitirirwa biraza kuza koroha biragoye ntazibubakire cyereka FIFA nizi kazuba kikavuga ati iyi ngi tuyitiriye tuyitiriye Pele yaje nk'iyo wacha kayuba ukavuga ati sinzi umuvandimwe nawe uvuga ati baze n'ufata stade amahoro kayitirira Pele Ati byivuze ariko buri gihugu kikagira stade mwitirirwa biraza kumusaba nawe ukangura mbaga bukomeye kugira ngo nyine byumvishe abo bantu aba bayoboke bi ubwo uyu munsi ni bwaraza rwose kuza gushyingurwa uyu mugabo cyangwa King Pele ku myaka 82 ni ibiri y'amavuko yatuvuyemo imana imwakire mu bayo uhuze bwe yabusoshe usigaye nubwo abandi batandukanye ubwo twahere kuri aya makuru ashingiye kuri za breaking news kuri aba bagabo bafite n'amazina akomeye reka tujye muri Saudi Arabia Yvonne Karugenge Cristiano Ronaldo araza kuza kwerekanwa muri stade yakira abantu 25 iyi ni yatangiye ko imunyenge ikomeye nabonye nyine ubwo abantu bari limiti abantu 25 ingana stade nationale amahoro ikwa kwindi ari meze umuntu ubwo iravuga ngo tubinyenge zafite abantu bangahe ni kuri ingana abantu batanye bati uyu mugabo w'amateka akomeye arakirwa muri karaga stade kameze kuriya gatoya naraza kuza kubukira kitwa umuvundo n'ibiki byose bikaba byatuma hari abantu baze kuza kwatakariza ubuzima Cristiano Avero dos Santos wamaze gusinya ikipe yitwa Al Nassr yamaze no kugerayo cyangwa se yamaze gushika n'ubundi hakurya done ngo rwose n'abajene baje kumwakira bamuhindaba bamuha indabyo yamaze gusesekara ku isa isa 12 z'umugoroba rero nibwo azakwerekwa abakunzi b'ikipe ya Al Nassr agomba gukinira cyangwa se yamaze kuba asinyira nabonye kuntu gahunda zabo zipanze aho manza ngo namatikerekeza yo ngo indege ari hatari biragoye yamaze umugabo ukomerega ugiye kubonwa n'iyo baga zabo re abantu basigaye bafite babakurikira Oya barabamaze kuzamusa makipe bamaze guca hose. Ugiye kundebera za Marseille andi makipe nka yaye. Ku mbuga nkoranyambaga ekipe itwa Nastri yahisizamwe account zayo zazamutse. Yabayisiri mubereho kagena. Yazamutse ndakubwiye ngo ku rwego rwo hejuru. Se yazaje gusura ikipe mu Rwanda basa kwifotozanya. Kuyisura. Oya cyekanya isinyana n'ose se kuyisura bizayizamura hiki. Cristiano Ronaldo mugo nokurikirwa cyane ku mbuga nkoranyambaga byatumye rwose ubuze mu bwa Nastri buhinduka. Rero ari uburyo bamwakiraga bashe. Ntuga ati karibu. Ngwino mu rugo rero byitezwe ko uyu munsi rwaraza rwose kuza kwerekwa abakunzi b'ikipe ya Al Nassr uyu mugabo rero mu masezerano yagiranye n'ikipe yitwa Al Nassr iyi Al Nassr inafitanye rwose cyangwa banyere ni muri Saudi Arabia hari ikipe yitwa Newcastle United rero bizikomeza kugurwa n'umuntu wo muri Saudi Arabia abonye presentation ceremony za presentation ye nguko uko ziteguye byibuza biraza no kumwerekana gusa biraza gufata amasaha abiri Aba legend b'ikipe bamwe namwe bago baratumiwe bagomba kuba bari muri ibi birori. Bo barabari kuri Marsor Park niyo stade yabo kuri uyu wa kabiri. Amasaha abiri yose. Cyane. Nyuma ya saa sita bwo mbere yuko n'ubundi ajya muri iyi presentation bari bamwerekana saa 12 zo ku mugoroba za hano i Kigali agomba no gukora ikizamini cy'ubuzima. Bakaza n'ubuzima bumeze. Cyane. Bunda gafata kabaraka kajongera. None. Akabereka ibyo ashoboye. Hotel ngimwe ikomeye cyane hariya muri Riyadh niyo ngagomba kuba arimo. Kuko ntabwo yajyanye na famiye ye. Famiye ye rwose nako. Nabonye umuhungu yaho bwa yaramaze no guterekaho amasezerano mu batenje imyaka 14. Ni bari ari Madrid. Ngo arafite n'inzozi zikomeye cyane. Ngarazasha Portugal igikombe. Ngo arashaka guhisha. Ngo papa atakuze ngo ashaka kubikora. Ngo arashaka rwose guhisha ikipe y'igihugu ya Portugal igikombe n'ibindi bitandukanye. Ari muri Real Madrid y'abatoya
So uyu mugabo rero amakuru avuga ko Newcastle iramutse igiye muri UEFA Champions League. Cyangwa ibonye itike Cristiano Ronaldo yazaba gatera. Azagifite agatege. Aba boss cyangwa se banyiri Newcastle baherutse kuyigura bagaheshura amagafaranga ko ubona ko na performance yabo kuri ubu ngubu imeze neza n'equipe iri ku mwanya wa kabiri ese wenjeraza gukukuza turebe natwaza no kubigaruka kuri umunsi afite umukino n'equipe ya Arsenal mugiye yaba yikarifiye ni ba boss aba ati manu kujye gufasha nge niyo gutanga umusada wawe utanga umusada ryo kuri gahunda zagenda. So rero ngo uyu Cristiano Ronaldo Averdo Santos umwana Madeira uraza rwose kuza kuba agira gutya yerekeza ahanga cyangwa yakirwa muri ikipe ya Ernasri ikipe yatangiye guhindura amateka y'ubuzima ubuzima bwahendutse rwose hageze umwami aho umwami ageze ubuzima uragira gutya rwose bukaryo bakagenda neza cyane gatanu kuri gatanu ubwo ngayo nguko kuri uyu muvandimwe tuve kuri uyu mugabo tujye ku mukiryo munyarwanda umukiryo munyarwanda uyu mugabo afite amamoko yo mu gihugu cyangwa akiri ikipe y'igihugu ya Norvège ariko n'umunyarwanda uyu mugabo rero wavutse mu mwaka wa 2002 ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa 11 yamaze gusinya muri Toulouse yo mu kiciro cya kabiri ku munsi w'ejo iyo mu gihe cya mbere sorry imyaka 3 n'igice ushaka kumugabanyiriza ushaka kumwiba yamaze kwisinyira amazana imyaka 3 n'igice Warren Kamanzi ekipe ya Toulouse bekane muri championnat yabonye y'abafaransa ikipe ya Toulouse ni yakangahe Miruka Yvonne Karugenge ubushize akimara kumvikana ni ikipe ari ku mwanya wa 12 ese kuri ubu ngubu hari cyahindutse ikipe ya Toulouse nguri rero Warren Kamanzi ari kuri tujana cyane baramubona uyu mugabo afite amamo kwa iwacu mu Rwanda niyo mpamvu turamuvuzo cyane imbere n'umugabo ishoka cyane ko ashaka kwagira gutya kabakina ikipe y'igihugu y'u Rwanda nubwo bigoye kuko afite gahunda ku ikipe y'igihugu ya Norvège yabakiri bato yabatanye imyaka 23 batanye no kumuhamagara no mikino y'ishuti barimo barakina uyu mugabo ubona ko arimo cyane cyangwa arimo arakoreshwa cyane Warren Kamanzi ikipe y'igihugu Rwanda cyangwa Federation Premier League mu Rwanda yari yamwegereye iramuganiriza iracyari ku mwanya wa 12 ikipe ya Toulouse ifite amanota 19 yayo bari bamwegereye ikipe y'igihugu Rwanda Amavubi kugira ngo bashake uburyo basinyisha uyu mukinnyi cyangwa bakinishikiye uyu mugabo akaza gutanga amaraso ku Rwanda rwamubyaye ntabwo byagenze neza yasinye ikipe ya Toulouse amahirwe yo gukira ikipe y'igihugu Rwanda aracyari make kuko afite gahunda ngari zagutse zo kwakira ikipe y'igihugu ya Norvège akakina n'abantu nka Bayer Leverkusen abantu nka Mats Odegaard n'abandi batandukanye yakirwa no muri ikipe ya Toulouse nikiri cyiza nibura kwa gimo kugira Kevin Money Pake utarakiniye igihugu cy'u Rwanda mu gihugu cy'u Faransa kugira mu uyu musore Yvonne nimero ko nk'abanyarwanda ni inkuru nziza byari kuba byize ndabakira nk'ikipe y'igihugu cy'u Rwanda kuko hari icyo bibisobanuye ariko nibara kuba ari umusore w'u Rwanda gusa iyo kwa kubyangombwa bize bandika gukora mu Nyanorvege kuko niyo kipe y'igihugu akinira Warren Kamanzi tumwifuriza amahirwe masa imyaka 3 n'igice uko azitwara byatuma yongera amazana igihe kirekire cyakagira muri ikipe y'isumba ikipe ya Toulouse byose byashoboka amahirwe masa kuri uyu mugabo muri rusange Warren Kamanzi umusore w'ikipe ya Toulouse kweza kuri ubu ngubu bamwita Mark Arrester kurarunga.